numvaga ngomba gukora ahantu ha paradise ariko ntabwo narizi ngo ni hehe gusa ubu nzakora gusa nkumva muri njyewe ni ahantu hazaba ari ahantu bambara neza haba ku kibuga cy'indege haba mu mabanki nabonaga bambara neza ariko ntabwo narizi ko ari njyewe uzabukora iyo myenda byatangiye kera cyangwa kudu akura nyine imyenda y'ibipupe byanjye hakura wenda nk'iyanjye nkafata nk'amarido yo mu rugo yashaje nkayahindura ibintu hibyo ariko nyine byari ibintu uhora nko kwishimisha nyine gutyo kuko naranakuze nkomeza nyine kwiga bisanzwe nigaga MPC nyine computer science no muri kaminuza niga IT nyine ntabwo byari ibintu byahise biza nyine ku rugo numve ko nabikora kuko nta hantu afite ho kubyiga narabikundaga ariko sindabonaga ahantu ushobora kubyiga nta muntu nyine nabonaga wanabimfashamo gusa muri année blanche ntegereje kujya muri kaminuza nibwo naje kubona ikigo cya leta cya WDA bigisha kudoda ndetse no gukora business hanyuma ndakimenya nyine njyayo turiga turatangira batwigisha uburyo bakora imishinga nuko nyine niretuje gutyo nyine noneho mbona n'izo skills nari nkeneye kugira ngo ntangire muri année blanche nyine nkimara kwiga kudoda narabifatanyaga nyine hava ku ishuri nkadoda ariko byari ibintu bidakomeye cyane kuko nakoraga imyenda yanjye gusa wenda n'abantu bo mu rugo n'abo muri famiye habakorera ariko ari ibintu nyine biri aho byo kwishimisha nyine mbikunda gusa hanyuma ubwo icyiciro cya mbere cya Rwanda cyabaga nibwo nanjye nyine inshuti zanjye nyine zarambwiye turabishoboye ushobora kujyayo gerageza amahirwe njye nkumva nditinya ariko nyine bakomeza kuntera courage njyayo haba ndi mu bantu bageze kuri finale ya Rwanda mu cyiciro cya fashion and design rero nuko byatangiye baduhaye ubumenyi twari dukeneye baduha aba mentors aba coaches nyine dutangira gutyo nyine dufite package yose nkora imyambaro yo kwambara mu buzima bwa buri munsi iri inspired n'ibintu bya kera nkunda imyenda ya vintage cyane hanyuma ariko yerekana nyine heritage iri African yacu akaba ari imyenda nyine nkora cyane umwihariko wa Kanyana akaba ari biri muri cutting yacu ndetse n'amabara dukoresha n'amatisi twibanda nyine ku bintu bya kera kandi nyine tukaba twemera ko kwambara neza atari ukwambara nyine utikwije twemera ko ushobora kwikwiza kandi ukambara neza akaba ari umwihariko wacu impamvu dukora imyenda yerekana umwihariko wacu nk'abanyafurika ni uko icya mbere turi abanyafurika turabikunze nyine kandi udakoze iby'iwanyu sinizera ko uzakora neza iby'abantu bo mu Burayi kuruta uko ukora ibyawe kuko nibyo wabayemo nibyo byerekana uwo uri we nyine ni lifestyle yacu dukunze kuvanga amatisi asanzwe n'ibitenge dukunda no kuvanga amatisi y'ubwayo hagati yayo ariko dukoresha ya mabara ari African abanyafurika ubundi barangwa nyine n'ibintu biri colorful nyine bakunda amabara menshi nyine agaragara nyine agaragara kuko niwo muco wabo kwari ubwoko bw'umwambaro umuntu ashobora kutuzanana tuwukore kuko utajyanye n'indangagaciro zacu kuko nyine utareflectinga brand yacu nka Kanyana hariho ukuntu umukiriya akubwira ngo ndashaka umwenda umeze nk'uyu nguyu yet uwo mwenda ni nk'undi muntu wenda uhanga imideli wenda turi kumwe muri Ati Rwanda yaba ari copy paste yabyo nyine nta mwihariko twari turimo turagaragaza ubundi umukiriya ni byiza ko anakunda brand yawe icyo gihe yashaka gupushinga mu yindi brand ni uko aba atari uwawe ahubwo gushyira uwo muntu akaba ari we umukorera tugendera ku gihe turimo ndetse n'ibikenewe ku isoko
tumubwira ibyamubera bitewe n'ukuntu ateye bitewe n'ahantu azaba agiye tukaba twamuhitiramo tukamufasha nayo kuba tukamufasha guhitamo natangiye twagiye muri Ati Rwanda muri 2018 irangira 2019 nibwo twatangiye natangiye kubikora nk'umwuga maze gukora collection ebyiri collection ya mbere yari imyenda iri African ariko ushobora kujyana ahantu hiyubashye hanyuma iya kabiri akaba yari imyenda ya kaju nyine wambara mu buzima busanzwe imbogamizi ya mbere nabanje kugira ni ukubura ahantu nyine nkuru ubumenyi narabikundaga ariko ntabwo nari ifite ahantu ho kubyiga nyine byari bigoye nyine ko wabona umuntu kwigisha ko wabona ahantu ukura amasomo ya fashion na design icya kabiri aho ntangiriye kubikora kubona nyine ibikoresho nyine raw materials biragoye usanga niyo ubibonye wenda biri ku giciro cyo hejuru bigatuma n'imyenda isa nkaho ijya ku giciro cyo hejuru n'ubundi kubona ibikoresho nabyo biratugora cyane si mpamya ko imyenda ya made in Rwanda ihenda ahubwo biterwa n'ahantu uri guhahira kuko hari abantu bakora mass production icyo gihe niba ukoze mass production ntago uzamera nk'umuntu ukora imyenda wenda 20 mu kwezi akora hot couture ntago bizahura biterwa nyine na cost wakoresheje ndetse na materials ukoresha ariko buri cyiciro gishaka imyenda ya made in Rwanda gishobora kubona imyenda yacyo nyine kudoda byari bifite nyine image nkeka ko iri guhinduka image ariko ari ibintu nyine bikora abantu kwiga byananiye abantu baciriritse mu buzima batafite ikintu bazigezaho ariko nyine byarahindutse kandi ndakeka nyine ndi living proof ko atari ibyo ntabwo kudoda ibyo abantu nyine bari aho kudoda noneho ubikora warize n'akarusho aba ari byiza kuko ubuzi uba ufite ubumenyi buhagije bwo kuba wakora produce ikajya no hanze abantu ba mbere bankomeje sincika intege ni umuryango wanjye umuryango wanjye wambaye hafi ibi byose nkeneye bakamba hafi bakanyerekera kora gutya ushobora kubigenza gutya ku buryo n'ishuri nyine nagiye kwigamo nabonye ibyo kwigamo ari mama wambwiye nyine ahantu riba njye narabuze uko mbigenza ariko mu rugo rambwira ati hari ishuri twabonye niba urente hasi ukibikunda bya bintu ushobora kujyayo rero umuryango wanjye wambaye hafi ndetse n'abashuti banjye nyine barankomeza cyane icya mbere ndishimira ko mu Rwanda imyenda yacu tumaze kwisobanukirwa kandi tuyigura kera byari bigoye nyine byari bigoye ko umuntu ngo yagure ishati yakoreye mu Rwanda icya mbere bumva ko itari karite nziza atari ibintu nyine bya feke biri aho ariko ubu produce irahari nziza kandi abantu bazigura icyo ni icya mbere nishimira icya kabiri nishimira ni uko nabashije kubaka brand yanjye ni ibintu nahoze ndota kuva kera ariko mbona nta bantu bizahera akaba nabyo byishimira icya gatatu ni uko nabashije kwiteza imbere nyine nkoresheje impano yanjye nyine ni ikintu nkunda noneho no kuba cyakubyarira umusaruro nta karusho kwitabira Art Rwanda byaramfashije cyane kuko byanyeretse ko ibintu nkora hari ahantu bishobora kungeza twahuye n'abantu baduhugura baduha ingero zifatika z'ibyo baciyemo batubwira uburyo twakagura impano zacu twazibyaza umusaruro Art Rwanda yaramfashije cyane ku buryo bukomeye nahoze numva nzakora ahantu bambara neza numvaga ngomba gukora ahantu bambara neza ariko ntabwo nari nzi ngo ni hehe rwose nzakora gusa nkumva muri njyewe ni ahantu hazaba ari ahantu nyine bambara neza haba ku kibuga cy'indege haba mu mabanki nabonaga bambara neza ariko ntabwo nari nzi ko ari njyewe uzabukoreye imyenda nkunda cyane ubukorikori ibintu byose bikoresha amaboko ndabikunda cyane nzi gukora amabiju nzi gukora turiya tuntu twose tw'intoki ndadukora ndi umwanditsi haba narakoraga kuri webusayite kera narabiretse nize kuba nkora kuri webusayite nandika inkuru nize no kuba mfite bloge yanjye ushobora kwandika
ubwa mbere nandikaga nkora inkuru zisanzwe z'imyidagaduro cyane cyane. Hanyuma iyo blog yanjye yo yari ibijyanye n'ubundi no kudoda n'ubukorikori nyine. Ibintu nyine ushobora kwikorera mu buzima busanzwe nibyo nandikaga nyine mbwira abantu uko wabigenza utayobye kujya gushaka abigukorera. Nshimishwa no kubona abantu turi kumwe nyine twishimye nyine kuko ndi umuntu afekwa cyane nyine ukorwaho n'ukuntu abantu turi kumwe batameze neza rero iyo abantu turi kumwe bameze neza murumva nanjye nishimye. Mu bantu bakomeye nambitse harimo Minisitiri w'Urubyiruko n'Umuco Honorable Rosemary Mbabazi. Harimo Honorable Nyirahirwa Veneranda, Honorable Maniho Clarisse, n'abandi badepite, harimo abanyamakuru Lucky Nzeyimana, harimo abahanzi bo muri Art Rwanda ubuhanzi turi kumwe. Harimo uwitwa Obi, harimo n'abandi bahanzi bo muri Green Ferry batandukanye. Njya kwambika Ministre Honorable Rosemary Mbabazi yari yadusuye aho dukorera KBC muri Art Rwanda Ubuhanzi Showroom. Yaraje ari mu ruzinduko rwe n'abandi bayobozi batandukanye basura aho dukorera, araza akunda imyenda yanjye arayigura. Mbona Ministre yambaye umwenda wanjye ntabwo ubwa mbere nahise mbibona, ahubwo abantu twari turi kumwe turi kureba amakuru nibo babinyeze ati iriya kimono yambaye ntabwo ari yayo. Ndavuga ati ntabwo yabayo. Noneho ndebye neza nyine mbona n'ibyumva narishimye, numva ntabwo bisanzwe, numva ndashyigikiwe nyine, numvishe meze neza, narishimye cyane. Nifuza kuzabona Nyakubahwa Paul Kagame ndetse na First Lady bambaye imyenda yanjye. Nkunda abantu bo muri Uzi Collections, nkunda ukuntu nyine bakoresha amadetails yabo, ndayakunda cyane. Hanyuma akunda uwitwa Joseline Umutoni Wase, akora ni fashion designer, ni umudesigner wo muri Rwanda Clothing, akaba ari na coach wanjye muri Art Rwanda Ubuhanzi. Nkunda ukuntu nyine afata igihe cyo gutegura ibintu bye ku buryo ushaka kubona imyenda yo ukabona amadetail akoresha ati uyu nguyu ni Joseline. Kandi nyine ni umuntu uri open, azi gushakisha ibintu nyine, yari yafoma akora ikintu yabanje kugifatira umwanya. Umuntu ufatira icyitegererezo ni mama wanjye kuko ari mu bantu badacika intege nshobora kuba nzi. Ni umugore kuri njye ukomeye cyane, ntabwo acika intege. Nzi ko ahora agerageza buri munsi, arabyuka akagerageza nyine, ari mu bantu banyisipira cyane. Gahunda ya Made in Rwanda yadufashije cyane kuko mbere y'iriya kampeyini ntabwo abantu bari bazi nyine ko hari n'imyenda hari ikorerwa mu Rwanda. Ariko nyine kuvaho leta yabishyizemo imbaraga, abantu bagenda babyumva, bazi ko bihari, banumvaga noneho hari abantu bigenewe ahari nk'abantu b'abanyamahanga, ariko ubu babigize ibyabo, baradufashije cyane. Inzozi mfite mu minsi iri imbere ni ukubona Kanyana ari inzu y'imideli imwe iserukira u Rwanda, ndetse tukavana ibikorwa byacu ahangaha mu Rwanda tukabyara no handi. Ikindi kandi ndashaka gufasha abanyemano bashaka gukora ibya fashion and design, nkabaha amahugurwa, nkabaha ubumenyi bakeneye, nkabaha ibikoresho bakeneye, kuko nzi ko nanjye kera nifuzaga umuntu wankorera ibintu nk'ibyo. Nari nabuze nyine uko nabigenza. Rero hari abantu benshi bahari kandi bafite impano ariko badafite ubushobozi, badafite n'ahantu bakura nyine ubumenyi bwabafasha kugira icyo bigezaho. So ndashaka nyine ko ibyo bintu tuzabikoraho. Inama naha abana b'abakobwa bumva ko bazategereza gushaka abagabo wenda bakize bakabavana wenda mu buzima barimo bakabashyira mu bundi, ni uko icya mbere cyo nta muntu nyine uzagukorera ku nzozi zawe. Hari inzozi uba ufite, hari ibyo ushaka kugeraho,
nta wundi muntu uzabigukora atari wowe. Ntago nibaza ko umugabo wawe hari ikintu gikomeye yagufasha wowe ubwawe bitakurimo. Icya kabiri, ntago tugomba kudepanda ku bagabo, kuko niho hava ihohoterwa ryo mu ngo akenshi. Kuba umwe adakora, umwe adepanda ku wundi, umwe ari aho ngaho nyine yumva ko undi azamutunga, nyine ibyo biterwa iryo hohoterwa. Ikindi kandi abagabo nabo, nk'uko ushaka umugabo ufite ibyo yagezeho, niko uwo mugabo nawe ashaka umugore ufite ibyo yagezeho. Bagakwiye kwibaza se umugabo nshaka, ese waranshaka ameze gutya, ese nakora iki ngo tuzahuze. Ndashimira cyane abantu bambaye hafi, ndetse ndashimira n'abakiriya ba Kanyana bose, n'abarangira aho dukorera kuri KBC, ku nyubako ya KBC muri floor ya mbere, block B, muri Art Rwanda ubuhanzi showroom. Baze baduhahire, baze barire imyenda yabo bakunda. Ikindi kandi ndasaba Abanyarwanda muri rusange gushyigikira ibikorerwa iwabo, kuko ni byacu, nta wundi nyine uzabikunda kuturusha. Ahubwo nahuye n'umuntu kuri moto ufite ururabo, kata abandi bana disi. Murakoze namwe. Zanyu bijya binshanga, mama nyumvishe ko ndimo ukora bino bintu, yankubita akanije.